Aka kanya We are going to pray again. Amacupa ahinduke Bibiliya. Hari ipura twaryaga iry'itanu hariya ku Muhima, bushaza harimo ibishyimbo, igitoki, ibirayi, ikijumba, umwumbati, amasaka. Yesu. Mwami Yesu. Mwami Yesu, uyu munsi Sinzongera kunywa inzoga. Kunywa igikwangare. Nibugaragare. Bigaragara. Abanyita igini. Dirigini. Uyu munsi umwuka w'Imana. Umwe y'izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Gukora. Nanjye detecting impano mu muhanda, detecting impano mu muhanda. Ubu ugiye Abahuye gushaka n'impano imana idafite umusatsi. Ewa, ni ukuvamo bubeni. Naenda. Niyahura. Ugende ubabwire bagende ku isoko banzanira itafari. Nibabura ipine ry'indege, nshaka agatafari ko kurigata. Iki cyana nacyo kiri gukubita imigeri. Urabizi ko None Kevin, wowe uzi koga? Cyane, njye koga ndabizi. None se ubwo utaniye he n'imbwa koko? Wabyaye cya Isaka na cya Gahini na cya Abeli. Oya, Gahini na Abeli babyawe na Adamu na Eva. Urugo ni ibibazo, ikindi kandanuka n'ibirenge. Ariko nawe unyara ku buriri. N'ahanyara sindi umugore wawe kandi. Isezeranye nawe ntasezeranye n'inkari zawe. Ngaho umva ubushashwe uba ufite imbere y'ababyeyi. Ziragira Imana, n'amata njya nigeze nywa, n'amata ndakwihamye, n'amata nigeze nywa amata. Wese kandi ninde uyansize koko? Indese unsindira bose ko baza bameze nkawe. Ntamukorera azaguhembe. Nawe azaguhembe. Gahembwe amasasu. By'ukuri hari icyabaye cyangwa yabigerageje ariko ntiyabigezeho? Yabikoze, yabikoze, ariko nubwo yabikoze ntabwo jyewe natumye arangiza. Ii, rwose inyoni ye yayishyizemo pe. Eko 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 eko. Eko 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 eko. Kiramani bifite ba nyina na ba semani bafite ahantu bataha. Twe dutangiye kurya bureba dukuze, bro. Dutangiye kurya iyo nyama dukuze tubyiha, dutangiye kwambara neza kuko turi kubyiha, atari uko badufitiye impuhwe. Dukoresha umubiri wacu kugira ngo tubashe kubaho. Man, urinde wo kuncira urubanza.